Mumfashije mwaceceka mukanyura. Nk'uko nabibabwiye, nitwa Mariya Francine, nkaba mfite imyaka, uyu mwaka ni uwa 31 ntangiye. Nubwo ku mbuga bacishirikanyijeho bavuga ngo mfite imyaka 28, mfite imyaka 31 niwo ntangiye. Nkaba ndi mwene mukaperezida Clotilda, nkaba ntaragize amahirwe yo gutunga umubyeyi wanjye wambyaye, ari we data. Nkaba ngira nti rero impamvu itumye iryo vangamutungo rusange ritanyuze, ibindi byose nakabibemereye pe. Nk'uko bavuga ko bakundana, iyo mitungo agiye gusezerana, ntago uwo mugabo ari we bashakanye wa mbere. Ndahari, niba data adahari ari mu mitungo ya data. Asezerana ate n'umugabo kandi imitungo ya data igihari?